kuza amaraso mwijuru mwijuru sinzabona abaziba zuku nani tonza amura mwijuru jamaa mwijuru jamaa huru mwijuru mwijuru sinzabona abaziba
izina rya Yesu. Ubushake bwawe bukaba bugaragaye. Turashimye kuko tukunezerewe muri uyu mugoroba. Ni ibitangaza kunezererwa Mana. Ariko data we. Nuko Mana we. Ushimwe kuko utunesheje muri uyu mugoroba. Abangana gutya. Ndabizi kuko isezerano ryawe. Ngo haba umwe ngo nawe uze uwa kabiri. Ntibikwiriye kuko twuzura rino torero, igikwiriye gusa nuko twuzuzanywa nawe Mana. Ukatwuzura natwe tukakuzura. Twaba babiri urahagije gitare gikomeye. Turashimye kuko muri uyu mugoroba tubashe kukubona murengasi wacu muzima. Ikindi Mana we, hey data we, kuko tutabikora kubw'inyama nyamaraso Mana, bitazorabwa ubugingo, ahubwo tubikora kubw'umugambi wawe kuko waduhamagaye ukadukura kure Mana. Abangana gutya twebwe tuzi aho wadukuye, niyo mpamvu Mana turagusabye kugira ngo wirekane. Ahasigaye Mana ibikorwa byose bigiye gukorerwa hano turasaba kugira ngo biyobogwe na
no kuri yabagwe na ni mu izina ryawe data tubisabye Yesa shimwe cha Imana naho hano nta kindi gihe ko kirino kandi mapepo ari no mapepo
nibyo bibazo ufite ari rushini imbere imana igutabara ureke gusenga wa ureba nje urebe urebe wewe ni imana nibazo byawe cyonda data nduhindura cyo gisine mwagikunze twe Umutima wanjye urakwizeye
Mani wa mugisha cyane. Ku! Tala. Mani wa mugisha cyane.